Ushimiye Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo ubwo uyu mwanya mwiza Imana iduhaye ugira ngo tubane mu ijambo ry'Imana nanjye mbahaye ikaze murakaze mwebwe mwese ab'Imana yashoboje mugatera intambwe mukaza ubyo twoba twakoze uyu munsi bigaragaza ko turi intwari iki kirimo cyo gutera intambwe tukaza gusenga ni muri bimwe bigomba kugira ubusima bwacu ubusima bwo gusenga ngo tuba tubyita amateraniro ariko kandi haba harimo kuza gusenga kandi gusenga twari tukwiriye kubigira ubuzima kugira ngo ubugingo bwacu bufashwe twaye kaze n'umushitsi twabanye kandi ngira ngo mu gatondo niba ntibeshe sinzi siwe abwo ari we bantu barasa nuko uyu mugoroba dufite ijambo rivuga ngo gukora n'Imana ariko ndaza kujya uruhande rumwe si Imana idukozeho dukora iki nicyo turi buvugane uyu munsi uzageza ku cumweru usa hari amasomo umuntu abakenera ko akurikirwa n'itorero ryose reka mvuge gutyo ariko rimwe na rimwe ugasanga ntibikunze bikunze ukabirekera gutyo ariko bitari byiza reka dusome ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana ni bice bitatu n'umurongo wa 16 tuze gusubira gusoma Mariko ibice 10 n'umurongo wa 45 reka nsome haravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho Mariko ibice 10 n'umurongo wa 45 aravuga ngo kuko umwana w'umuntu nawe ataje gukorerwa ahubwo yaje gukorera abandi no gutangira ubugingo bwe kuba incungu ya benshi nari mvuze ko uyu mugoroba turi buganire iri jambo rivuga ngo gukorwaho ariko abantu baza bakunda kubivuga ngo Imana yankozeho
abantu bakavuga ngo ijambo ryankozeho ngo ariko ari amasengesho yankozeho ngirango hagize igihe twaraganiriye amagambo ariko nakiriye nabari nishuti zacu zidukorana zidukurikira kuri uyu murongo w'ikorana buhanga namwe turabakiriye Imana ibaheze umugisha birashoboka ko iri jambo subwa mbere ndivuga narivuze nahandi ariko hano ndiko ndibaza ko none ngize kimyaka none ngi kitatu kugira ngo ndivuge uko ngiye kurivuga Iyaba iteraniro ryose ryari rihari ngo twigane iri jambo muri uku gukorwaho n'Imana hari amagambo hari ijambo nsomye rigiye rigaruka kuko Imana yakunze abari mu isi byatumye itanga Yesu aravuga ngo sinaje gukorerwa ahubwo naje gutanga Imana yadukozeho muri byinshi tuzaganira ijambo gutanga Nibaza ko uyu munsi ndi buvuge ibintu bizabidushoboza gutanga hanyuma Nimbisoza none nintabisoza nzabisoza kuwa kane Hanyuma tuzaza kuganira inyungu zo gutanga zigana ku muntu gusa zitarebana n'itorero zitarebana n'Imana Tuzavugana inyungu zo gutanga zigana ngo ku 10 na zisubira ku muntu watanze Kuko kenshi iyo tuvuze gutanga abantu bahita bagaruka bareba inyungu zigana ku bantu cyangwa se zigana ku mana cyangwa se zigana ku itorero ariko sibyo yego hari igihe dutanga inyungu zigana ku mana Hari n'igihe dutanga tukavuga ko dutanga mu itorero bifasha itorero Hari n'igihe dutanga dufasha abandi ariko se nyuma yo gutanga izo nzira zose inyungu igaruka kuri nde Reka rero twanze dusome ibyakozwe n'intumwa ibice 20 n'umurongo wa 35 hanyuma turebe ibintu bidutera gutanga Niba dushobora gutanga kubera yuko twaririmbye cyane akaba ari byo bidutera gutanga tituramenya akamaro ko gutanga Niba dutanga kubera yuko tubibwirwa hari ibintu bikibuze ni nayo mbamvu ushobora gutanga none ejo ndutange ni nayo mbamvu ushobora gutanga ariko bikakubabaza ko watanze Hari bigize umuntu mu muntu umuntu ubajije wena hari ya docteur yakubwira ibigize umuntu kandi bigize umuntu iyo habuze mu akando kamwe hariho sirikwi ziba mu muntu gato gusa sirikwi kabirabaye
kandi urebe igitangaza ubushize banguye iryinyo nanirwa kurya kandi murebe iryinyo buryo ringana kandi nkama numva umubiri wose ntumeze neza oya uzabe ngwice urwara wisesereze amaze amazure buryo umeregwa nabe urwara bwo gutitiza ukananirwa kurya nindi haguzi kandi akanwa karaha ari kurwara ruhari ukananirwa kurya reka dusomaho ibyakozwe n'intumwa 20 n'umurongo wa 35 reka somaha hani muraza kumfasha nabereye icitegererezo muri byose yuko ariko namwe mukwiriye gukora imirimo ngo mubone uko mufasha abadakomeye no kwibuka amagambo umwami Yesu yavuze ati gutanga uhesha umugisha kuruta guhabwa Irango zangunda imwe kuvuga nyine ugasanga ariko mu masomo agoye mu masomo agoye agoye gukora no gutanga mu masomo agoye ishuri rigoye ryo kwigamo ukarifata amanota menshi amanota menshi no gutanga biroroshye kuririmba biroroshye gusenga biroroshye gupfukama biroroshye kuzamura amaboko biroroshye kuvuga haleluya yewe biroroshye no gusura abantu ariko biragoye gutanga Yesu aravuga ngo nababerere icyitegererezo muri byose Warangize aravuga ngo ngo gutanga bihesha umugisha kuruta kugira gute guhabwa gutanga Simbaye mvuga gutanga icya 10 simbaye mvuga gutanga amaturo simbaye mvuga amashimwe Simbaye ni jambo gusa tuzigana gutanga gusa. Kurambura ikiganza no gutanga bihesha umugisha. None niba gutanga bihesha umugisha kubera iki binanira abantu? Kubera iki abantu bananirwa gutanga kandi harimo ijambo umugisha. Kandi nukuri niba twizera ijambo ry'Imana ko arukuri. Kandi ni ijambo Yesu yavuze. Kubera iki binanira abantu? Ijambo rya mbere rero. Rituma dutangira Imana, ridutera gutangira Imana. Si viva mu gusenga cyane nguri ya muntu ni umusenzi ngo azasenga cyane ngo nacyo gituma ngo azatanga sibyo sibyo ngiye kubabwira ibintu bizabidutera gutanga nimba undi muntu akurusha gutanga nimba akunda gutanga nibi bintu bimubamo wewe ntabyo bikubamo icyambere kamere y'Imana itubamo kamere y'Imana itubamo Imana iza kurema umuntu Bibiliya ivuga ngo Imana iravuga ngo tureme umuntu mu shusho yacu ngo ase natwe Ibi bintu byose mubona byose Nibyo Imana yatanze kugira ngo umuntu abibemo.
nacyo gituma Bibiliya yavuze ngo kuko Imana yakunze abari mu isi byatumye itanga ntituze dutanga kubera yuko twasenze cyane dutanga kubera yuko kamere y'Imana itubamwe yo gutanga nusu kwibaza ati none uwo muntu yaremwe mu shusho ya si umuntu afite kamere ya kadusomere urwandiko Paul urwandiko rwa Petero wa kabiri urwandiko rwa Petero wa kabiri ni ibi gice cya mbere n'umurongo wa 8 Petero wa kabiri urwandiko rwa kabiri rwa Petero igice cya mbere n'umurongo wa 8 Kuko ibyo nibiba muri mwe bikabagwiriramo bizatuma mutaba abanyabute cyangwa ingumba ku byo kumenya neza umwami wa ndimuva namwe ariko iri jambo rivuze neza yemwe reka nsome hano biriya jambo ry'Imana haravuga ngo nimugira mucyo byimase nimugira gutyo byima ibyo mbavuga nimugira gute byimaze yo ko ndavuga hejuru yo kugira gute yo gutanga nimugira gutyo byimaze yo byimaze yo uyu mwanditsi aravuga ngo bizabarinda kuba abanebwe ubundi gutanga birinda ubunebwe abantu badatanga n'abanebwe kamere y'Imana ibabamo kumera ng'Imana kandi nabanebwe kandi bibiri itwereka mu bandi Imana ya Imana yanga umunebwe iramwanga yanga umunebwe yanga ubunebwe irabwa cyangwa ngumba mukumenya umwami wacu Yesu Kristo kubi ngumba yo kumenya gutanga ni simvuga ngo ni gice numusoro wo kumenya Imana kubera yuko niyo kamere y'Imana iyo umuntu yimenyereje gutanga muri we habari mu kamere y'Imana ni y'Imana murebye izivuga tu uyu nguyu afite kamere yanjye ninga kurya kwa baganga baza gupima umuntu ngo baze kureba ADN niba uyu mwana ari uwawe cyangwa atari uwawe bamara gukubitamwo bagasanga bate oh nuwe barebeye kuki kumaraso kwahuye naho Imana iziturebere Imana iyo twamenye gutanga iziturebe ikabona dufite ADN yayo sema amen kandi muzoza kureba nitugere imbere muzatangazwa n'abantu Imana abantu bagiye batangara batanga mwumva iki Imana ibatangarira ibintu ndibuze kuzavugana nibyo Imana yagiye itangarira abantu bagiye bagaragaza iyo nshusho niba Imana yagiye ivuga ngo ndatanga sinzi ni ngira niba ari inkuru niba byara ariko ngira ngo byarabaye umugabo umwe ngo yigeze kureba abana biwe none akaba yari umunyamutima ngo akareba mu bahungu biwe aravuga ati reka nzapima umwe ndebe kwagira umutima wanje ngo aramubwira ati wewe aramutuma mutuma ahantu ariko ahantu nyine aca nko mukanduka kabira gutya aragenda ngo shike na waraharya ise ajana icumi wa muhungu we ngo araza ngo aze gutambuka arari mutera rimuca mu ngo arangize umuhungu ngo ara akazareba aho rivuye akundi yaruha yikanga ngo arareba gusa ngo ava mu ishyamba araza arava ngo ninje wakubyaye ati ngute icumu haba no kungira gutya kurarunguruka icumu rivuye aravuga ati ndakubonye neza amaraso yawe nta maraso yanjye
kandi Imana izitangarira ibonye kamere yayo iri mu muntu nzabereka Imana yayireba iyo awizi turebera kamere yayo ni mu gutanga gutanga si biva mu masengesho biva muri kamere y'Imana kuko niko tware abapagani bazabatanga abapagani bazabatanga ngiye kubatandukanyiriza hagati yacu n'abapagani hariwo abantu bazi gutanga babapagani batizeye hariwo abapagani bazabakora imirimo watangara yakubwira ugatangara kandi kubera yuko gutanga biyesha umugisha niyo umupagani atanze azahabwa umugisha Icyo kimenye none neza n'umupagani yatanze kubera yuko Bibiliya ivuga ngo gutanga bihesha umugisha nawe azahabwa umugisha turi ku ishuri 92 ku ishuri rya Bibiliya direkiteri yigeze kutubwira yari umunyamerika aratubwira ngo imatora zose turyamaho ngo ni umugore w'umupagani wazitanze hayatu ngo tumane turamane umupagani kubereke ati bazi ijambo rivuga ngo gutanga bihesha umugisha icyo niko bimeze ariko icyo dutandukaniho n'abapagani ni ibintu bibiri twebwe iyo dutanga tuzi ko turimo kwiteganyiriza twebwe iyo dutanga Iyo dutanga twebwe tuzatumenya yuko twiteganyiriza Nubwo hari wabatabyemera ariko Bibiliya turaza kwisoma twebwe iyo dutanga tuba twiteganyiriza ariko ibyo batanga baba batanga nyine gutanga Matayo 6:19 Matayo tuzi ko turimo twiteganyiriza iyo dutanga tidutanga nk'abatazi ico twaye dukora Timukibikira ubutunzi mwisi aho inyenzi n'ingesi ziburya kandi abajura bacukura bakabwiba amen komeza ahubwo mwibikira ubutunzi mwijuru ahubwo mwibikire gutanga n'ukwibikira aho inyenzi n'ingesi zitazaburya mbisubiremo Yego gutanga n'ukwibikira ikisi cyongereza ikisi gifaransa ikisi giswahili ikini kinyarwanda cyumvikana gisobanutse gutanga n'ukwibikira twebwe iyo dutanga tuba tuzi ko twibikira none se umuntu bimugora gute gutanga yabaye yamenye ko ahayibikira Uzi ukutawubikira mushumba uzi kutawubikira abana b'imfubyi kumenya ukutawubikira abafakazi kumenya ukutawubikira imana uwaye wibikira bitugora gute gutanga Sinzi nabyo yisi bibiliya ubujiji bw'ijambo ry'imana kutamenya ijambo ry'Imana nico gituma abantu turimo guhungabanwa no kutamenya ijambo ry'Imana cyakabiri tuzi ko tuzabihemberwa kuko twizeye Yesu iyo dutanga tuzobihemberwa ejo mundi barambwiye bamenya nimba ari simbamenye nimba ari Canada nimba ari he nimba ari Australia sinza handa ariko simbambibuka neza mu mutwe nti yafashe ariko barambwiye ngo umuntu azatanga icya 10 umwaka warangira bagakuba ya mafaranga bakayakuba niba ku mwaka waratanze miliyoni 2 z'icya 10 bazigira enye
aho kurabona ko ari abantu bonanirwa gutanga ijacumi kubera yuko bazabisubizwa hano ku isi nibyo abantu bakunda ibya hano ku isi none niba gutanga ari ukwibikira gutanga bikaba tuzabihemberwa none sibuka uziko tutaratwizera ijambo ry'Imana by'ukuri niba tuzabihemberwa niba umuntu wawe usiganwa ziko azahembwa yo kigintege niki niba umuntu ari ku kazi yakora kumushoko kwezi kwa zahembwa kubera iki ada yo kigintege gute acika indege mu gihe ukwezi kurangiye bakamwangunje kituguhemba yavuga tereka nihangane ndebe ukundi kwezi ariko ukundi kwezi kutabaye yabivamo nimba tuzabihemberwa ducika indege gute tunanirwa gutanga tituvyemera ndituvyizera ibyayishuriwe Yohana 19 ibyayishuriwe Yohana ibice 19 numurongo wa 7 19 numurongo wa 7 n'uw'8 tunezerwe twishime tuyihimbaze kuko ukwe bw'umwana w'intama busohoye umugeni we akaba yiteguye kandi ahawe kwambara umwenda w'igitare mwiza urabagirana utanduye uwo mwenda w'igitare mwiza niwo mirimo yo gukiranuka niyo mirimo yo gukiranuka uwo mwenda w'igitare urabagirana ni mirimo none se witeze ngo uzambara umwenda w'igitare urabagirana waguzwe hari isoko bababwiye mu ijuru ririyo kuzava mu byo dukora none nimba tudakora mu ijuru hari imyenda y'igitare irabagirana ariyo mirimo tuzoshika mu ijuru dusubire dukore se tubona kutsa tuvuga twembwe hano ngo akazi ngo duhembwe udufaranga duke ngo gukoraho ngo amafaranga bashize nzamvugana n'abantu bo hanze nzangira ubwoba ngatangara mutekereze ejo nari kumvugana n'umuntu ayambwira ngo bagira igiterane cyaburakeye baza batumiramo abantu kibamwe abantu nka 200 baterane nzangu ndananje kugwiriza yo rimwe na rimwe noneho yari kwambwira ati rwose shako ati umuntu yotumira umuvuga butumwa akabwiriza icyumweru bakananirwa gutanga ni dolari 50 tekereza ahantu hakorana ingo zigera ku 100 ingo zakoranye 100 ziri muri Amerika ziziko bakaburi dolari 50 come non va a fare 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 hanze wundi yigeze kumwira ko yajanye dollar 100 twaye tuvugana aja mu giseke ngo aje kuvunjisha idollar 100 itorerwe mwabantu okay batagira umubare ngo bashike agiye kuvunjisha idollar 100 asanga ndibageje ni dollar 50 aburizo kuvunja ahubwo nasanze ino si ugukora tuzadukora ni bitangaza cyo cyari cyambere kamere y'Imana itubamo nizi tuma dutangira Imana niba wararemwe mu shusho y'Imana ukabusa n'Imana Imana ikaba yarazitanga ibi bintu byose ikaba yarabiduhaye ku buntu kamere y'Imana kwa rugutanga kuki bizabikunanira kuki umutima wawe kwemeza ko waremwe mu shusho y'Imana kandi ugasa n'Imana bibiri kabango mugire wa mutima ari muri Kristo Yesu kubera ikibiza biri kuko ibitugora tugorwa nuko kamere y'Imana ndayiturimo
yo gutanga cyakabiri kizagituma kizakidutera gutangira imana cyangwa se gutanga n'ukwigishwa kwiga kubyigishwa kwigishwa gutanga Kwiga bigira ingaruka Niba mubona umuntu Imana yaremye ikamurema gutya nda wundi muntu uhari ikaremera umwana munda ya nyina akabaho ariko umuntu akiga akamenya umunsi arwaye akamubaga ariko ni gitangaza muzi byo bintu muzi kwiga kwiga umuganga akagenda kaza kubaga mu mutwe ubwonko atarigeza bukoraho imana data yamuremye wenyine ikabupanga akamenya uburyo bwegeranya umuntu kwiga jubundi sinzi uwo numvisha aha yavuga ngo ijisho ry'intama ngo niryo rizaribona cyane aha yavuga ngo umuntu barishizemo mwumve ijisho imana yaremye amaso ikayashira murebe ukuntu yari umuntu bakagukura mu ijisho bakazana iry'intama bakamenya uburyo bariconga bakamenya uburyo rigendana n'amane rikabona kwiga kwiga ibintu twanga kwiga n'iby'Imana turabyanga kubera kwanga kwiga nicyo gituma tuzafa tutamenye nicyo gituma tutazagera ku rwego rwo kumenya gutanga kubera nti dushaka kwiga kandi mwitorero niho nabonye abantu bazabiga bazababwira tibakore ariko ku mashuri yandi namwe murabizi bagazaruha bakatwigisha kwiruka nk'umuntu ndakiruka ku nguvu bakaduhana amanota yo kwiruka mwe ni mwageze mwiruka ukuntu babwira ngo hano ngwabaye munyeshuri wese yagazeruka abantu wiruka buke ya nanone abagabane bage hakaba banebwe bo kwiruka akazabu wanyuma gusa kandi uko afite amagura abiri nka yabandi usubunebwe twaba numunebwe no kwiruka nka ibintu amanota y'ubusa adasabje mu mutwa adasabje iki kwiruka gusa ngo mwiruke umuntu aka murebe namu kama akazagenda gukinyuma yamara kama shike nyuma nyina gasa nu ufite hakiri bintu bitagoye kwiga bizabesha umuntu gusobanukirwa ibintu kandi iyo usobanukirwa ibintu ubikora neza tawo gushuka tawo guhumesha tawo guhenda tawo kugira ngo gutanga ndacyo bimaze tawo kubwira ngo gutanga icya 10 ngo byihorere byararangiye tawo kubwira ngo amaturo ngo naye abashumba tawo kubwira ngo amaturo ngo ariko muri rusengero kubera iki urabizi uramubwira uti tonde ibyo kumbwira ngo sindange ntubinigishe ndabizi nabizize kera uwo Yesu urakakugarukaho ariko kubera iki utega amatwi umuntu wayuje kukuyobya nuko utabizi Reka tubanze dusome Zaburi ya 90 n'umurongo wa 12. Zaburi. Zaburi 90 n'umurongo wa 12. Utwigishe kubara iminsi yacu. Utwigishe kubara iminsi yacu. Uburyo dutunga imitima y'ubwenge. Kugira ngo dutunge imitima y'ubwenge. Uwo ni Dawudi wari kusenga isengesho. Ayabwira Imana ngo Imana ibigishe sema amen utwigishe kugira ngo dutunge imitima y'ubwe tuje kwishura imitima yacu irapfuye ndifite ubwe 30 kugera kuri 31 haravuga ngo Filipo arirukanka yumva asoma igitabo cy'umuhanuzi Yesaya aramubaza ati ibyo usoma ibyo urabyumva uti undi ati nabibasha nte ntabonye ubinsobanurira yinginga Filipo ngo yurire bicarane amen ehe turumvikanye ese ko birumvikana Filipo
inkoni ngo yegera iya isoma igitabo ngo aramubaza ati se ibuha isoma kurabyumva ati reka da ndabyumva gute nta muntu wabinsoba nta muntu nigishije ati reka ko ndabisoma reka dufite abantu barimo gusoma ibintu batabyo itorero abakristo bari mu nzu y'Imana nico gituma umuntu ari mukuza yagira gushya kabara batwaye kuberike ibyo basoma ndibabyumva tibabizi tibabisobanukiwe kuberike ndi mwavyize mugomba kwigishwa gutanga nimumara kubimenya ndawe uzabashuka baravuga ati sino ko ndasoma ariko simpano ngo umwuka aramwira ngo mwegere ngo amare barinjira na mwigare ngo amare kunjira na mu modoka ngo atangira kumusobanurira ngo aramusobanura ngo amare kumusobanurira ngo amare yamamubwira ngo ndizeye ngo none ko ndangije kwizera ngo gisigaye ni kati no kubatizwa ati no kubatizwa amazi arahanga igera niba ibyo usoma utabyumva niba ubwirwa ibintu ndubyumva egera ugusobanurira ukwigisha ukubwira iki ijambo ry'Imana risobanura ariko reka kwicara gutya twicaranye ubujiji icyakabiri kwigishwa bidukura mu bujiji tukajijuka zaburi igice cya 19 n'umurongo wa 13 bidukura mu bujiji mu kujijwa tukajijuka cyangwa se bidukura mu bujiji tukajijuka kwiga cyangwa se kwigishwa zaburi ya 19 n'umurongo wa 13 ninde ubasha kwitegereza kujijwa kwe ntumbareho ibyaha byanyihishe ninde wakwitegereza kujijwa kwe iyo babwira umuntu ngo ninjije tibaba bavuze ngo ntiwize oya ubujiji ni ukujijwa ku kintu kimwe ari kuzibindi ahubwo atari ko kuwajijwe gukora iki kintu kuko utagikoze buryo uri injiji kuri kirya ariko hariho ibindi ujijutseho dufite injiji mu nzu y'Imana zo kutamenya gutanga ariko bajijutse mu kuramya no guhimbaza bajijutse gutera haleluya bajijutse gufukama bufukama amasaha atatu ariko baracyarinjije mu byo gutanga birumvikanye muze witabye bana Karikofi yigeze kumbwira ngo yatanze inka zitatu izi inka zitatu nimba ngo yarafite nimba simba nibuka nimba aramwe ngo zitanu afata inka zitatu yamaze itanga icyo gihe yarambwiye ati nahuye n'ibyago bitaraboneka kuri iyi si kandi inka ari izanje bama bavuga ngo ubwenge bwe bwaracuramye ngo inka nize atanga Imana yazimuhaye none baravuze ngo ubwenge bwaracuramye ejo bundi niho nariko namumenye nyuma yige ariko nza nibuka baha bavuga ngo yaravuze ngo ibyapfa byiwe ngo bizotunga abana ngo igihe cyose ngo ibyapfa bye ngo yageze abwira umugore ngo nubona ndapfuye ngo niho uzabaho neza ariko yambwiye amakuru twigeze gutaramana nawe saa munani twembi turicara kugeza saa 12 mu gitondo arampanurira arambwiye ngo zani ikaramu n'ikaratasi ngo hanure ariko yagiraga ijisho rya Yesu inka zitatu zita uko navuga gutya mugasheza inka zitatu apanu tumasi apanu tunyana inka ukungu kukari kofi ko turamusanga mu ijuru yatanze inka zitatu abandi bageze baje gutanga kamwe akabanza kurira jisho rigatukura ukazubwira ngo none riragira riravamo kandi umuntu ukizo kubwira umuntu utazi gutanga iyo agiye ahagurutse agiye gutanga
azabanza akavuga makuru haleluya tutiame imana ihabwe icyubahiro tutiame ngo kandi ngo muze mbona ngo gutanga ni byiza vuga ezo uri mu kuranje ngo ni byiza kamumenya ko umuntu yananiwe uburi abantu abantu batanga ndaza vuga maneno menshi oya azaguruka kama mvuga ngo kimpagurukije zatanga iki akamaisha naho nyine bakaboza abanza akababwira makuru akababwira uburyo ari byiza akababwira umugisha w'Imana akavuga ngo uburyo bintu nubwo ari gitoya ukunda wamutumye kwigisha ngo nubwo ari bitoya ngo ni byagacira imbere y'Imana reka ibyo ngibyo ndi bagutumye kwigisha tanga sobanura ninda kuwe nguje gusobanura uno gukateka waza kumva uko nguko azahembwa ibihumbi 700 ngo atanze ibihumbi 10 uko izo zavirigire zose wari kukora zari zo kuvirigira ku bihumbi 10 kubera konanirwa gusa njiji abantu nabo ngo kwa mashi ukuse mukomya amashi ngo byagenze umuntu yoba afite ahembwa ibihumbi 700 agatanga ibihumbi 10 kandi nawe amara kamererwa neza cyagatatu ariko banza usoma ibyakozwe n'intumwa 17 n'umurongo wa 30 17 n'umurongo wa 30 17 n'umurongo wa 30 haravuga ngo nuko iyo minsi yo kujijwa Imana yarayirengagije iminsi yo kujijwa Imana yarayirengagije ariko noneho itegeka abantu bose bariho kwihana itegeka abantu bose kugira gute kwihana mwabantu b'Imana mwe nimwihane iminsi yo kujijwa yararangiye ijambo ry'Imana ryaraje risobanutse Imana yahagurukije abantu buso ijambo ry'Imana bakarisobanura mwovuga ngo amen haleluya iminsi y'ubujiji yo kujijwa yararangiye amen kubera iki twadusubira mu minsi y'ubujiji cyagatatu kwigishwa icyo kuza gutanga tugira umutima w'ubwenge kwiga kuza kuzana umutima w'ubwenge mwibuke ko Yakobo yavuze ngo niba hari ubusa ubwenge ngo abusabe Imana kwiga bizabihesha umuntu kugira umutima w'ubwenge umunyabwenge baza bavuga akabanza kireba ko ari we baha bavuga yasanga niwe akikosora ibifu bizabitunga urutoki ku wundi cyangwa nta Samweli wa mbere ibice 25 umuntu nacumura ku wundi Imana izamucire urubanza ariko se umuntu nacumura kuwiteka ninde uzamwitwariraho ariko ntibumvira se kuko uwiteka yashakaga kubica amen none ngo se umuntu nacumura ku wundi afite gahazitwa none ngo se umuntu nacumura ku Mana azitwara ye kimwe pastor nari nshumbye bigeze kugirana ibibazo ari babiri ariko tubazo nyine tworoheje none baba umwaza kumbwira ngo mbacire urubanza okay turagenda ngo tumare gushika tugeze mu rubanza ngaho evuga rero none ngo aze kuvuga yamavuga ngo nubwo ngiye kuvuga ngo nje wavuga nje ngo refera nawe ngo ashigikiye no okay ndacicika ngo arangize aravuga ndamubaza nese ushojeje kuvuga kurarega kurinde
kona bayuregwa yewe kona bayuregwa hanyuma ubu aya makuru yose wavuze uyu mwanya wose wamaze wari kurega kurinde kumana abari yikiza kurinde ndababwira ngo nimufunge ibitabo tutahe noneho igihaza ubwenge buzagarukira agashakunda azaza kuregaho noneho ashakaho zaturenganje n'uyu n'uyu mpastori hanyuma urubanza turutunganye washiriye aho ngaho naruke muri aho ngaho uwo nguwo yaratsinze kurumva nawe yamyatsinda aho ngaho kuraza kundega arinje waje ako ni gitangaza no kuri Imana warwaye mu mutwe abandi banyamubwira bata namye soka mbwira n'uwo soka basigara bamubwira bateze uri muzima revera niwe waje kuburanira none ugiye kuvuga ngo nawashigikiye gute ngahe garwicire aho ninde naruhaga harundi baregaga aho ari revera atarinje ndamwira ngo uratsinzwe sindwa nyi eh ngweze n'ucumuna kumana ngo uzareka kwana ninde uzabakiza urwo rubanza tugira ubwenge jambo rigira kabiri rizarituma dutanga rya gatatu kwizera kwizera niko kuze kudushoboza gutanga abantu bataza batanga nibagira kwizera na gake byananiye si ukudasenga hariho abantu babasenzi bibitangaza batagira kwizera hari abaririmbyi b'abaririmbyi b'ibihangange batagira kwizera hari abavuga butumwa bavuga ijambo ry'Imana batagira kwizera kwizera niko kuza gutuma dutangira Imana kuza kudushoboza gutanga Somo ijambo ry'Imana wumva uko rivuga Abaheburayo 11:4 Kwizera niko kwatumye Abeli aha Imana igitambo kiruta icya Kayini kubaciza Kwizera niko kwatumye niko kwateye Abeli gutanga igitambo kikanezeza Imana kuruta icya Kayini sema amen amen Ninako kwamuhaye guhamwa ko ari umukiranutsi ubwo Imana yamuhamyaga ko amaturo ye ari meza kandi niko kwatumye nanone akivuga nabugingo nubu amen sema haleluya kwizera niko kuza gutuma sama sengesho meshe kwizera iyo kuri mu mundu kuza kumubwira ngo ni giceri na gitanga kwizera kwa kubwira ngo habana 500 uyo yatanga kandi arakwiriye tufite abantu bapfuye bata ngo kugeza n'ubu nibyo biha ngo Imana ibona uzugira ngo hari abantu uzusanga basobanura ukuntu ngo Kayini ngo yatanze ibiboze ntaho byanditse muri bibiri ikiboze yaratanze nyine ni ukutizera nyacyo cyamurakaje akaja kwicana ngubwo Imana yashimye ituro ry'Imana ninacyo gituma uzubona abantu bamwe iyo umuntu agumye gutanga agatanga yifitiye kwizera ngo azashaka ngo yirate ngo no kugira ngo ariho bamumenya ngo ejo bundi ngo yagize gutya ngo none kandi ngo kuri ngo kandi ngo kuri ngo no kugira ngo anezeze pastor mwumve na muze mwumve ibihugo tugira eh ngo arana yafite ngo uzinguza amafaranga afite ayafite se nayo kumena hasi byarakuna wavuze ko byakunani wavuze ko ndakwizera ko kubamo ushizari wavuze ngo mushara hembwa ngo ndiye utanga icacumi ngo buryo ungana nti urebe Imana yamugiriye umugisha mu hakazi ngo mushara we ngo ungana ngo ndiye utanga icacumi ndakwizeragira aratanga ndakwizera Rwandiko Paulo yandikiye Abakorinto ba kabiri 8:11 gira tuzagane ku musozo ibindi tuzakomeza nuko rero mubirangize kugira ngo
kuko mwakunze kubyemera abe ariko mubisohoza mukurikije ibyo mufite amen mukurikije iki ibyo mufite mukurikije ibyo mufite gutanga ariko mana mumbiri jamu gutanga ufite kwizera azatanga kurikije ibyo afite yego mbisubiremo gutanga bibiri yavuze Paulo yandikira abikorinto ngo mubikore ariko uko mubikora ngo mukurikije uko mufite ubushobozi bwawe nico kizagituma mubona umuntu twamubwira tutari ko umuntu arahembwa umuriyoni hanyuma ngo ko baragaye ko turagaye kandi ariko bibiri ivuga bibiri yabanga umuntu atanga uko afite ubushobozi bwiwe uko bungana ahubwo sanga abantu baraho bafite ubushobozi bahwerereye aho ngaho barasana kurya ko abantu bari yinane ngonije baza bareba mu rusengero none se bareke kukureba kandi ufite ubushobozi ninga amafaranga yayobije nyina kuja akuja utari umuntu wakura abandi mwisoni nigeze kuja hariya mu ruhengeri oya igise mumare gushika nabwiriza ku cyumweru ndangije umupapa umwe arahaguruka aravuga ngo murabize njewe ngo ibintu ngo byo gusenga ngo bisabe ingora ati byo kuvuga ubutumwa byo simbizi aho nibindi murabize ko ndi muziki ntu ndi mubizi bati turabize ati ngiye gutanga rero ngiye gutanga ndi muziki ari niko njewe narabitaho ngiye gutanga yarandangaje ngo dusoke niwe ga pastor yambwiraga abandi bande nuwo yambwiye arambwira ati ntubone uyu mugabo uyu atuyihwayibona bari mu nyubako bariko bubaka yaratubwiye ngo ntimugahagarike inyubako ntimugahagarike inyubako nimuzoza mubona mugiye kurangiza amafaranga agiye gushira muza mutubwira ariko nanze kumva ngo mwahagarike inyubako barambwira ngo iyo agiye gutangaza atanga idolari igihumbi icyo gihe bari kwambwira atamaze gutanga ibihumbi bitatu by'idolari hari undi bambwiye amakuru ye hari ayo nazanye si uwo mvuze baba barambwiye bakaboza ngo bambwire ngo bagire gute eko ni igitangaza n'abandi baza batanga ariko ureba uko gushirukanya we iwe yarashirukanije aragenda arabivuga aravuga ngo ntimugahagarike inyubako haba n'ugatatanga idolari ntimugire ngo ni igitangaza kubera ko atanga idolari igihe n'uwo mutima yavuganye ngo ntimugahagarike inyubako nicyo yasumbije abantu muri we hari huzuye iki hari huzuye kwizera ese ko birumvikana hari huzuye kwizera kwahuye nawe naringiye goma nza nkunda kuvuga utuntu tumwe duhura nawe yaragiye goma asanga ndi ku mupaka ntegereje imodoka iza kumfata ngo amare yamambona ngo amare kumbona yamava mu modoka arambwira ati bakoza ndaza atuzi icyo ngo uhamagariye ndashaka ngo nambike ibiganza jewe nzi akamaro k'ibiganza by'abantu b'imana hari wari waza ngo mbimurambikeho mwebwe hari wari wazana umutwe ahangaha ngo nkurambike ibiganza yarafite ikimodoka we wumve nawe ikimodoka we nikirya ndawari kubona uri imbere gusa n'umwijima ati ngwinana ube nkundambika ibiganza ngiye mu kazi hano ndabizi simva yo gute mva kandi kwizera wumva uko kwizera nawe icyaka naricyo dusorezaho ibindi tuzabikomeza ko turaganira gukorwaho n'Imana tugatanga gukorwaho n'Imana ikatwigisha gutanga gukorwaho n'Imana tukabura amahoro tukamenya gutangira Imana ubu nari kumvuga ibintu bitubamo bisa bidushoboza gutangira Imana
sama faranga menshi suburyo bwinshi ngibi ibintu bizabidutera gutanga uko tuba dushoboye icakana zakomeza ibintu urukundo dukunda imana gusenga cyane gusoma ijambo ry'imana cyane kuramya no guhimbaza no gutamba cyane sibyo bigaragaza gukunda imana ahubwo byerekana kwishimira imana bisubiremo gusenga cyane gusoma cyane kuramya no guhimbaza no gutamba cyane sibyo bigaragaza gukunda imana ahubwo byerekana kwishimira imana ariko ikigaragaza gukunda imana no gutanga kubera nuko ni kamere yayo kuko imana twasomye kuko imana yakunze abari mwisi byatumye ta urukundo imana yadukunze nirwo rwayiteye kutanga iyo tuba mu byaha uko twari tumeze imana ndigira urukundo ntacyo tuba twarabonye niyo imana itatangaga ntako twari gucunga nuko bangwa icyaducunguye nico imana yatanga Erega twacunguwe n'icyo Imana yatanze. Yohana wa mbere, urwandiko rwa Yohana wa mbere. Soma twihutagira nsoze. Ibice 4 n'umurongo wa 9. Urwandiko rwa Yohana wa mbere. Iki nico cyerekana urukundo rw'Imana muri twe. Itonde, iki nico cyerekana urukundo rw'Imana muri twe. Nuko Imana yatumye umwana wayo w'ikinege. Nuko Imana yatanze umwana wayo. Iki nico kitwereka urukundo rw'Imana. Nta kindi kizikitumenyesha urukundo rw'Imana. Si ukuduha amafaranga, si ukuduha amamodoka, si ukuduha amazu. Ni urukundo yatweretse aduha Yesu. Kugira ngo tubone uko tubeshwaho nawe amen nico hakindi kitwere ku rukundo rw'Imana umuntu yababonye promotion ngo rwose ndashimira Imana ngo Imana irankunda oya naho ni ugiye kurebera urukundo rw'Imana ubwo yagwaye promotion ubwo urangije amashure ngo Imana yakweretse urukundo rwayo ntabarangije babanywara umugi ikitwereka urukundo rw'Imana nuko yatanze Yesu nico ibindi nibye ibindi nibizabiza nabandi barabironka nabandi barabifite ndetse bafite ibyo tudafite kiturebera Imana kwidukunda mu buryo nimbukiri yuri inyumba si wotse turebera Imana Imana tuyire sema amen amen ngo urukundo ikunda umuryango ngo sibyo yadukoreye ngo ejo bundi ngo abana ngo barabyaye nabandi ngo bararangije amashuri ngo abandi ngo barangije ngo yabonye urukundo rw'Imana naho ni wabone urukundo rwa bazapfa nibapfa cyango bakwirukane ku kazi ruzobarushize bujije gusa kujijwa kutamenya ijambo ry'Imana Yohana 12 n'umurongo wa 3. Yohana 12 mbishigikiza ijambo ry'Imana niho ibintu bizabimera neza. Yohana 12 n'umurongo wa 3. Yohana 12 n'umurongo wa 3. N'umurongo wa 3. Maria yenda igice cy'indatira y'amavuta meza nk'amadahano. Yagati kitwa narada y'igiciro cinshi cyane ayasiga ku birenge bya Yesu abihanaguza umusatsi we inzu yose itamamo ayo mavuta amen Mube namwe uyu mu mama ni we wa mbere yagiye ngo afata amavuta ngo yagati kanarada mu nyigisho za Bibiliya bavuga yuko aya mavuta yagati kanarada yarafite agaciro k'amafaranga y'umwaka wose yarafite agaciro kama kumushara w'umuntu umwaka wose ningo kuvuga ngo bavuga ko amafaranga yagiye ahabwa yagiye yabikagenda umwaka wose
ngo amara aragenda ayagura ayo mvuta hagati kanarata none ngo buce aza kuyamena kuri Yesu kandi baza bakeka ko ari we mugore Yesu yakuyemwa abadayimoni aragasigara nari yarakabitse ikintu Yesu yamukoreye ko ndababwira ngo kiza gituma dutanga n'urukundo dukunda Imana apana ngo pasiteri yavuze uracyari inyuma apana ibyo ubikuremwo niba ari byo uzoreke niba uzutanga kubera yuko mvuze niba uzutanga kubera yuko ariko byihorere icyo uzutanga cyose niba kitava ku rukundo rwo gukunda Imana uzakireke cyo cyatumye abantu bananirwa gutanga undi batanga icya 10 ngo ntibarimo cumva ntakutacumva nuko utagira urukundo rwo gukunda Imana ngo amare wa mugore aragenda ngo shike yamavuta Yesu Kristo ngo yamame naho ngo amare kuyamame naho ngo ntiyari amavutaga ngo agahumuro kamaga kwira ahantu hose abantu bari bayazi mureke mbabwire iyo umuntu yakoze ikintu cy'urukundo ndi kiza giterwa nuko ko inkingana aya giterwa na rwa rukundo yakoze kiza gihumurira abantu nigeze kubona umumamwe utwatubwiriza ngo amare aratanga ari wewe ngo atange abantu bose baragumirwa ibintu yaratanze atabikwiriye banye bahindukira bama musuka ibintu bamusuka kubera iki byari byahumuye agahumuro yaratanze kamaga kwira abantu umuntu akamaguruka aha yarira ngo muhaye iki undi agahaguruka ati muhaye iki undi aramuhaye iki undi amagata amavuta agati kanarada sicyo cyarakaje Yuda Yuda yamavuga ngo Yesu ntazi kontabilite ako Yuda nuko niko uzubona abantu tugira mu rusengero azayamara akazwa n'ibyo umuntu atanze kandi bitavuye wiwe umuntu yotanga ari amafaranga ifa mutima ntunguma aho ngaho utagira urukundo rwo gukunda Imana ngo yatanze ngo ari amafaranga yose se yari kwayahana kwa urukundo yikundira Imana data wa twese uri mu ijuru siho Yuda yakuye agatangira ngo kari ngo buriya ngo Yesu yamenya ngo agaciro kwa ari amafaranga ngo ntaba yemeye ko bayamumenaho Yuda we hari kindi cyari gisigaje nyine kuri Yuda kwa ari ugupfa nushaka kumenya urukundo ukunda Imana uzabirebere kubyo utanga nushaka kureba urukundo ukunda Imana tukabirebere ku masengesho ukora tukabirebere ku mafungo ugira tukabirebere uburyo wiyiriza tukabirebere uburyo uzuja gusura abantu reka banzu garuke nushaka kureba urukundo ukunda Imana uzarurebere ku kundo utanga nicyo gipimo cyanyuma naho ni Imana iziturebera kamere yayo ese ko birumvikana kamere yayo biriya ko ndagenda mbivuga ariko kangaruka nawe Imana ima uzusenga ugasenga ugasenga mwami Yesu Kristo ndagushimiye n'izina rya Yesu Kristo wayurira ikazi kureba atari ko wewe kamere yanje ndayikurimo yo gutanga uri kurasama gusa ariko ibyawe byarakwamye bitaho byakwamye kimodoka ya chitsi pinerimo genda wikwega cyangwa yavuye mu mwuka izamigenda gutya nushaka kumenya urukundo ukunda abandi bantu uzabirebera ukubaha akana ko kararimene karakagira Imana nushaka kuko barya bose uha baragukunda barya bose udaha tibakwanga kandi nyine bagushira hano sanda wo abantu bose bari ku isi ariko nawe reba igice kimwe kirya gicuha urukundo kubera kuko utonka abantu bose ariko nanone banzure nushaka gupima urukundo rwawe uzabirebere ku buryo utangira Imana n'uburyo habantu Imana idufashe Imana iduhe umugisha dutahure dusobanukirwe niki kize kigutera gutera
niki cyatumye unanirwa ta kamere y'Imana kurimo tayo ta kwizera kukurimo ta kwigishwa wigishijwe ta rukundo kundi Imana tugiye gusenga Imana Imana izadushoboze muri iki cumweru Imana izavugane n'ubugingo bwawe Imana izaguwe kumenya ko utayiwe aha ngatukya tuvuga ko murumva ko ntawe biragarukaho tituravugana uwo bizagarukaho ni esibi nyungu ni yandi ngira ngo wenda kuwa kane nzabikoraho no kucumweru cyane ni inyungu ni yandi yo gutanga bifitiye ndi nyungu nimba ibyo bintu bitari muri twebwe bitari muri wewe bizakugora iteka ryose gukorera Imana gutangira Imana bizakugora reka tusenge Imana dusabe muzehe asenge Imana Imana idushoboze Imana idushoboze kamere yayo igaragare kandi iri muri twe twaremwe mu shusho yayo turabizi kubera iki tutabigaragaza kuki tutabyerekana mwuka w'Imana uri muri twebwe adushoboze gukora uko Imana ikora kugira ngo tubone kwitwa abana b'Imana reka tuve hasi iradusenge twese dusenge amen turagushimye Imana kuko data mu izina rya Yesu Kristo Imana ikomeye uri Imana igira neza turashimira uyu mugoro wa mwiza watanze muri aya magambo yose aya namagambo dusinda bibiri abamwe ijambo ry'Imana ryaje kwisi ntirizasigara ndasoje kwizera no gukomerera muri wowe baleba twabonye urukundo wadukunze rwatumye duhindura abantu dusengeye abantu bose twumva biradukurikiye bose komeza natwe tubira umutima wo gukunda Imana sigere mu bugingo bwawe gukora imirimo yawe biravuga ngo abagukorera bose haleluya bazaba barakunze gishije Mungu aliupenda ulimwengu Mana tuhereze gusobanukirwa Mungu alitupenda ibyo tuvuga no kumenya ibyo dukora haleluya no kumenya ibyo dutanga ibyo dukorera kwa kumtoa Mana natwe Yesu tugirie neza tufashe kugubaneza reka bahaya yabana imitima yacu komeza bakwizera bana natwe kugusobanukirwa no kumenya kuri Imana yacu ndagushimira kuri ijambo ryawe Imana iri ni ijambo rifasha ubugingo bwawe haleluya Yesu Kristo ni ijambo ridusendekeza mu rwenda rw'ijuru ni ijambo riduheza ibyiringiro ni ijambo riduhuza n'ubushake bwawe Ni ijambo ritwigisha kumenya ukuri kamere y'Imana ibe muri twe kamere y'ubumana ibe muri twe Ituweshe gukorera Imana Ngaho abana natwe twese Urabitorera abatana bakuru Abakwiringiye bose bana Yesu ngutuheze Imana Gusobanukirwa Tongerere kwisera Reka twirinde ijambo Tatakira kumaona nijoro Tawundi twiringiye Ni wewe gusa mwami Ngaho abana natwe Yesu Muri uyu munsi turi hano Imbere ya maso yawe Ni wewe Imana Data Kuzageza umunsi wa kane tongera guterana Kugeza ku cyumweru Ijambo ryawe rizaba rifite ubugingo Ubuzima bwacu ushobora kukwizera pana nabantu bose baheza mahoro pana nabantu bose gukiranuka haleluya Yesu ni bwana pana abantu kumenya kwizera tuangazie usobanukirwa ucyo w'Imana ubukira ubugingo bwa kumenya ibyo babahamagara abantu baze mukurinda gira mana kuko ni ya Yesu Kristo arabaza zisuri bitekerezo itacu byose ni gushira mu bwami bwawe biragwa byacu ni bizajya mu bwami bwawe ariko ibiri hano byose bizasigara ariko tuheze umutima wo gutanga Abantu bagira umutima wo gutangira Imana. Abantu bagira umutima wo gukorera Imana. Abantu bagira umutima wo gushaka Imana. Oh haleluya. Nawe urabikoze. Yesu tudupimira. Yesu aradukora. Yesu yaje kwigisha abantu. Umuco w'ijuru kugira ngo tukagere. Ndagushimiye kuri kumwe natwe. Ngaho gasanira ubugingo bwacu. Mana tugiye kurangiza dutaha. Dusubire neza amahoro. Uyu mwanya dushimye niwe tubishimira ntawe twabishimira. Dushimana umukozi watwigisha ijambo ryawe uzomufasha kutubwira aya magambo yose iminsi yose nizeye kubikoze ni mu izina rya Yesu amen amen mani bafashe mani baheze umugisha turabashimiye mwese abakoze ku buhanga bw'ibyuma bacuranga protocol namwe mwateranye n'umuyobozi wa gahunda mani baho umugisha ubwo ni kwa kane karibu kugira ngo dukomeze n'isomo ryacu murakoze mugire umugoroba mwiza